ni umusubize ivye agende nasongera kugusuzugura amenya amabanga ya satani dora abantu bamwe baruririndege dora abandi nabo baricara bakagenda abakobwa bato bafite ingo nziza abasore bato bafite abana beza inyubako mu mujyi zimitamenwa dore uwamenya imana arica yarigunze Kukoze neza kushobora byose nubwo naca mu bikomeye ndabizi neza kuwanesheje. Haleluya, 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 amena, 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 amena. Muraho neza, ndabasuhuje cyane mwese abakurikiye Abayo TV YouTube channel. Nk'uko twabisezeranye rero, nkababwira nti uyu muhanzi none nzamubagarurira, aze abataramire, aze abaririmbire, aze tubyinire Imana, aze tunezerwe uyu munsi rero. Niwo mwanya uyu munsi nibwo tugiye kwinjira muri iyo gahunda agiye kudutaramira agiye kubaririmbira agiye kuririmbira Imana isumba byose mwumve indirimbo gusa navuga ngo mutega amatwi cyane mwumve amagambo bari mu ndirimbo ze na amagambo akomeye na amagambo akora ku mutima na amagambo mbese ahembura umutima w'umuntu ufite inzira z'igisiyoni muri we rero reka mbabwire kugira ngo rero iyi video wenda igere kuri benshi kandi irebwe turaza kwifashisha amazina y'abantu bakomeye ese tuyishakire titre imeze gutera iyi titre reka twifashishe titre imeze gutya Israel Mbonyi Theo bose babireba The Ben na Papa Sava bahembuye imitima y'abantu none uyu nawe aje yunga muryabo ngagirira umumaro imitima y'abanyarwanda asubwo nibyo bari bireberera Israel Mbonyi Theo bose babireba Papa Sava The Ben bahembuye imitima ya benshi none na Enoch nawe aje yunga muryabo agirira umumaro abanyarwanda n'abanyarwanda kase nibirebira ariko turaza kubihinahina muri ubwo buryo nekereza kari nayo titre mwabonye kugira ngo murebe ino video ariko tudatinze reka ibyo tureke kubyitaho ahubwo turebe kucyatuzinduye dutaramane n'uyu mukozi w'Imana turamwakiriye natangira aririmba n'indirimbo ya mbere ahita komerezaho mu izina rya Yesu Kristo kandi mutarakora subscribe kuri channel kare gukanyekeza kugira ngo ubikore una sharinge cyangwa se umenyeshe abantu by'ishuti zawe ubamenyeshe iby'icano kuko iyi ni cano yivuga butumwa ni cano ihembukira abantu benshi uyu niwe mwanya wanjye ni nawe mwanya wawe kugira ngo dukorere Imana tugifite uburyo ndifuza kubwami bw'Imana bwa kukabukagera kuri bose bakamenya agakiza kandi bakamenya Imana bagafata umwanzuro mu izina rya Yesu Kristo amen nena mabanga ya satani umusubize nje agende nasongera kugusuzugura amenya mabanga ya satani amabanga ya satani umusubize ivye agende nasongera kugusuzugura amenya amabanga ya satani dora abantu bamwe baruririndege dora abandi nabo baricara bakagenda abakobwa bato bafite ingo nziza abasore bato bafite abana beza inyubako mu mujyi zimitamenwa dore uwamenya imana arica yarigunze ninde wakubwiye kugomba kwigunga arega turabaragwa twarazwe n'imana dore mbaha isi n'ibirimo byose nimwumvire ibyo mbabwira muzajye kizabiyirimo kereka niba ufite amabanga y'umwanzi
yamene ubu munsi ashobora kuba tari wowe ari umuryango wawe umena amabanga ya satani ena amabanga ya satani umusubize nje agende nasongera kugusuzugura amenya amabanga ya satani amabanga ya satani umusubize ibye agende nasongera kugusuzugura amenya amabanga ya satani garega niturwana nibifite umubiri hari imbaraga mbi zo mu mwijima nizo ziturwanya ziba mu kirere kugira ngo zitsinde ugomba kumenya umwanzi ugwana nawe ugomba kumenya intwaro ukeneye kugira ngo utsinde urugamba nimba hari amabanga ya satani ubitse ugomba kumena amabanga uyu munsi n'amabanga ya satani n'amabanga ya satani umusubize nje agende nasongera kugusuzugura amenya amabanga ya satani mena amabanga ya satani umusubize nje agende nasongera kugusuzugura amenya amabanga ya satani bamwe babahaye yo umijyango yawe muhaye umukobwa wanjye agutekera gatabi urushako ruranze abuze uko abigenza bamwe babise amazina babavuka he bamahingura basinamenye ayo n'amabanga y'umwandi satani turakiminyururu y'umwandi satani niyo migozi yabo n'imizimu ya karande uyu musi turamena amabanga y'umwanzi satani yikorera gende yimuke ave mu bantu umena amabanga ya satani mena amabanga ya satani uzabona ibyawe areka turi mitwe ntabwo turi mirizo turabanyamugisha nituraabanyamivumo uyu munsi mina amabanga ya satani nje uhagurutse umurengeye nje usanga ingabo zo kugutabara nje uvuga rimwe maze bigakomera ndakomera kuko ari nje ugukomeje ndakomera kuko komeje ninje uhagurutse umurengere ninje usanigabo zo kugutabara ninje uvuga rimwe maze bigakomera ndakomera kuko ari nje ugukomeje ndakomera kuko ari nje ugukomeje uwiteka ninje ukanje ninje ubahumuriza uri muntu kiwe yewe utinya umuntu umuntu uzapfa akamera nk'ubwatsi arambikihe gituya ubwatsi bumwe ukiriza umunsi watinya ubugome bw'uwo muri mbuzi niteguye kurimbura oya mbese butwaye iki mu gihe ndi kumwe nawe oya mbese butwaye iki nzakurwanirira Ninje uhagurutse umurengeye ninje usanga ingabo zo kugutabara ninje uvuga rimwe maze bigakomera ndakomera kuko ari nje ugukomeje ndakomera kuko ari nje ugukomeje ninje uhagurutse umurengeye ninje usanga ingabo zo kugutabara Ninje uvuga rimwe maze bigakomera ndakomera kuko ari nje
urakomera kuko ari igihugu ukomeje kimya kumase kwimasu babaye kimya kumase kwimasu shavuye dikini koki chawe kwemererwamo kandi nicyo gihe tugwakira magakiza gabasho jababaye impfu jabapfakazi bazabuhurwa ibyo kurya byabo bibisigira bihura kuko n'Uwiteka uvuganye nabo ari hagurukiye aje kugutabara Uhagurutse umurengere Ninje usanye ingabo zo kugutabara Ninje uvuga rimwe maze bigakomera Naukomera kuko ari igihugu ukomeje Naukomera kuko ari igihugu ukomeje Ninje uhagurutse umurengere Ninje usanye ingabo zo kugutabara Jawa fugari me, maseri gakomera Gakomera kuko, arinjugu komeje Gakomera kuko, arinjugu komeje Ibya, banje, biza hinduka Ibya, banje, biza hinduka Iza kori bisha Maroko mwakirisha ya kiza magambo mukanwaka igutwikirije igicucu ukuboko kwayo izabimana yawe uzabugukugayo iza kubera umubyeyi na uyibera umwana uje uhagurutse umurengere ninje usanye ingabo Zoko gutabara Ninja uvuga rimwe Maze bigakomera Naukomera kuko Ari igihugu ukomeje Naukomera kuko Ari igihugu ukomeje Ninje uhagurutse Umurengere Ninje usanye ingabo Zoko gutabara Ninja uvuga rimwe Maze bigakomera Naukomera kuko ari igihugu ukomeje Naukomera kuko ari igihugu ukomeje